Reka tubasuhuze kandi tubashimira mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye cyane cyane mwe mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi tuvuga. Ni ku Ihumure TV. Reka nshimire ababanye natwe mu bihe byatambutse abamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana. Hanyuma nawe utarayikora uyikoze kugira ngo ngibuze dusangire byinshi tubagezaho muhabwa umugisha kubwo gutekereza gufatanya natwe. Hanyuma kandi urabona inzogera ku ruhande nayo uyikandeho kugira ngo noneho ujye ubonera amakuru ku gihe cyangwa se ibiganiro ku gihe igihe tubikugerezaho. Si ibyo gusa rero, niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukande like, hanyuma kandi uduhe ibitekerezo nshuti yanjye, duhe ibitekerezo hasi muri comment. Niba ari ijambo ry'Imana wandike amena, cyangwa se niba wagaye uvuga uti ndagaye, niba wishimye uvuga uti ndashimye, biba byiza kandi nanone. Hanyuma kandi niba hari ikibazo wifuza kubaza turagusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi ku byo tukugezaho. Hanyuma inkunga ikomeye tugusaba no gusangiza benshi ubutumwa tubagezaho cyangwa se ibiganiro tubagezaho. Ku Ihumure TV tubagezaho ijambo ry'Imana, abakozi Imana batandukanye babwirize ijambo ry'Imana. Akenshi iyo tujya kuri YouTube harugo tuba tugiye mu bintu bitunezeza, entertainment, comedy n'ibindi byose bishobora gutuma twishima twumva turuhutse mutwe cyangwa tugaseka, ko none hari umwanya nanone ukeneye kugira ngo ubugingo bwawe bwakire amagambo y'Ihumure. Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye? Bibiliya ivuga iki ku mibereho yanjye? Ese Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi ngenda nakira buri munsi? Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye nyuramo cyangwa se mu byo ndimo ndacamo muri iki gihe? Ugenda nabyo bisobanukirwa ugeze ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha rero, kandi Imana ibagirire neza, ntimubure gukomeza kubana natwe no gusangira natwe byinshi tubagezaho. Ni karibu noneho kugira ngo tuze gusangira ikiganiro twateguriye uyu munsi. Nimukaje mushinzira umwe nagupfubya undaza gupfubura ya uyu mwenda uzihe ibizinga utwara muri dry cleaner imashini ka kubite kizinga kikavamo ikisura kidi kigikoko kiri ku maso cyaza guhinduka. Hari umwana w'umukobwa usanga arameze ubuheri mu maso wagira ngo wajya ngo no murima w'amashaza. I'm gonna talk to you, ndaza kubwira uko tuntu tuzimire utureba n'amaso yawe. Ya I have that power through Jesus Christ. Mfite imbaraga kunyura muri Yesu kubwira ubwo buheri nizo nkovu. Hari abandi mugenda mwambara imibiri isukundi umubiri ukagenda uhinduka nk'igikoko ukagenda ukomera nk'umunsi w'ikirenge. Twaza gusenga Imana yoroshye ubuzima, twavaga Kanombe ku kigo tukamuviga n'amaguru, tukaza gukora amasengesho y'ijoro hano kwa Rubangura mu mujyi hagati, tukajya turaduhanura ngo Mana uyu mujyi yego urauzawutugabiza urabeshya, Mana uyu mujyi tuzawukomeramo. Icyo twabaye cyo uyu munsi twacyatuye mu myaka 15 20 ishize twagenzaga amaguru. Nta muntu wabona igihumbi mu mufuko wawe, nta wabona ijana, nta wabona senkani, tutagira habe namba, ariko tuwokinga n'amaguru tugenda twatura ko bizakomera, tugenda twatura ko bizaba. Yesu twanga kumushyira hasi. Ikibazo ni kimwe gusa, wafunzwe n'amafilozofi, ufungwa no gupfuba. Buri gitoki cyapfubye iyo gitetse ngo ugitekure ntabwo cyemera, kuko umuriro kiba cyawumvise kikavuga ati ubundi surankorera ibiki birenze ibyo bankoreye. Abantu benshi mwahuye n'abatekinisiye babi babakorera dosiye nabi, so n'uburyo bwo kubakosora bamwe bavuga atukere kumushenye burundu kandi umushenye waba umurangije. No listen, dokiteri yagusuzumye nabi yukubitanye n'ufite imashini kureba agusuzuma bye kandi akakubwira ati dore indwara ngiriya ati nawe wayibonera. Buriya hari abantu benshi bapfubye abarokore, hari abantu benshi bangiza abarokore bagatuma abarokore bamera nk'amatiyo y'amazi yazibye ku buryo kuri rubine bafungura amazi bakumva ikintu cy'ucyuka ngo kadushime Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo, cya cyubahiro ni cyawe, ni ikuzo ni ryawe, turabizamuye. Urakoze kubera igitondo twemereye kubamo, urakoze kubera abantu uyu munsi bari busubizwe, urakoze kubera abantu bari bufashwe, urakoze kubera imitima iri buzamurwe nawe, urakoze kubera ibyo uteguye byiza mu mitima yacu, urakoze kubera kuhembura imitima yacu igatuma imibiri yacu nayo igubwa neza. Icyubahiro n'ikuzo ni byawe mu izina rya Yesu, amen. Reka rero mba ikaze muri programu y'iri jambo ry'Imana kugira ngo dushobore gufatanya. Yes, turasoma mu cyanditswe kiri mu gitabo cy'ibyakozwe n'umwa 12 hanyuma ku murongo wa kane 12 murongo wa kane aravuga ngo amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe amuha abasirikare 16 kumurinda, bane bane agira ngo azamushyire abantu pasika ishize. Bavandimwe, ndashaka kuvuga ku ijambo ryitwa kumurinda. Amushyira hagati y'abasirikare 4 kugira ngo bamurinde, amushyira
amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe, amuha abasirikare 16 kumurinda, bane basimburanwa, bane basimburanwa kugira ngo atava hari. Amaze kumufata amushyira muri prison, amuha abasirikare bane kumurinda. Amaze kumufata amushyira muri prison, amuha abasirikare bane kumurinda. Amaze kumufata amushyira muri prison, amuha abasirikare bane kumurinda. Abasirikare 16 ariko bakase mu bice bine. I want to show you the plan of the devil. Ndashaka kukwereka gahunda ya Satani ku buzima bwawe. Hari ahantu henshi utari wamenya ariko umwanza kurindiye. Hari ahantu henshi ushaka gusohoka ariko ukabura imbaraga zihava. Burya bivuga ngo arahakurindiye. Ntabwo ushobora kumucika, uri mu maboko ye, arahakuzirikiye. Buriya hari abantu benshi arakubwira ati yewe numva nasohoka, numva nava muri ubuzima. Ariko ikintangaje nkikangana cyaburimo. Yewe iteka mpora mpiga ko nzabuvamo. Ariko bigakubita nkasangana cyaburimo. Biravuga ngo amaze kumufata ngo amushyira muri prison, ngo amuha bane kumurinda. Ndashaka kukwereka igituma icyo kibazo urimo kimaze iminsi ku buzima bwawe. Ushobora kuba ukirindiwemo n'izindi ngabo utari wamenya uko zikora. Ushobora kuba ukirindiwemo n'izindi mbaraga utari wahishurirwa ko zihari. Niguduhama mu bukene kugeza urangiye. Ubundi ko umuntu arwara indwara icyumweru kimwe, ibicurane iminsi itatu, wa kane n'uwa gatanu akaba amaze gukiruka. Ubundi ko umuntu arwara impanuka nyuma y'amezi abiri akaba arakize. Icyo kintu gituma uhama mu buzima ukabutindamo ni iki? Uwo mwuka utuma winjira ahantu kuwasohoka bikaba impambara ni iki? Abo bazimu bakomoka ku muntu wa mbere, bagafata uwa kabiri, bagafata uwa gatatu, bagafata uwa kane, bagafata uwa gatanu. Ni uyu mwuka ubona kuri umugabo witwa Petero wari woherejwe n'umwami, aravuga ngo amushyira muri prison, ngo amuha abasirikare 16 bakase mu bice 4 bane kugira ngo amurinde muri ubwo buzima kugeza umunsi azamusohora wo kumugirira nabi. Abaduteze amatwi batwumva, uyu munsi hari amavuta ari bugusohore hagati y'imbaraga zimaze imyaka n'imyaka zikuragiye. Ni izihe mbaraga zikunanije? Ni uwuhe mwuka ugutinzeho? Ni iyihe mibereho umazemo imyaka? Ni iyihe biro urambyemo kandi washatse gusohokamo bikakunanira? Ni uwuhe mushahara ushaka guhinduka ariko ntuhindurwe? Ni iyihe saleri umaze igihe urwana nayo ariko ikanga kukurekura? Bibiliya avuga ngo amuha bane kumurinda. Ni gute urindirwa muri ubwo buzima? Nuko n'umwanzi wagufashe adafite icyizere kutazamukika. Ndagira ngo mvugane n'abantu bashaka gusohoka mu buzima barimo. Ndagira ngo mvugane n'abantu bashaka kuva ahantu baragiriwe. Niki kikurindiye aho hantu? Niki kituma utinda kuri uwo mushahara w'100,000? Uhembwa gute umushahara w'100,000 imyaka 5? Uhembwa gute umushahara w'50,000 imyaka 10? Ese ubyara umwana umwe gute? Byagenze bite? Uguha abandi kahari? Indi batwita kihari? Imana ifungura indi byara kihari? Ubyara umwana umwe gute? Eske your business uhora muhomberamo? Ni gute uhora uyihomberamo imyaka 5 kugeza urangiye? Muri iki gitondo ndifuza gufasha umuntu urambiwe ahantu amaze imyaka n'imyaka. Reka rero abantu batabizi, hari n'abantu batazi icyo bazira. Umuntu agahora iteka aziritswe abasore batereta gusa. Ukaba ufite abasore 10 batereta ku rutonde imyaka 5 nta n'umuza n'inkwano habe n'inkoko. That situation you can get out of it. Unaweza ukatoka nje ya hiyo hali ambayo imekufunga. Bamwe rero ntabwo mubizi, mwashoboye gusobanukirwa ibibarwanya ariko ntimwashoboye gusobanukirwa kontrol yabyo. Bamwe aho kugira ngo mukore ubushakashatsi ku kimaze imyaka cyica ubuzima bwanyu, ahubwo mwongera umubare w'amasengesho atagira gahunda kizabonwa.
kirabiranya. Menya mu mwobo wahe, mu giti cya hehe. Tosabanga atategera. Paul yabaza abagalatiya ati, ariko ndashaka kubaza, yemwe mwabagalatiya mwe bati karame, ninde wabaroze? Bivuga ngo abantu bashobora kurogwa. Ati batize kwe, ati igituma muhera mu mwuka mugasoreza mu mubiri ni ukubera iki? Ni ukuvuga hari ikibazo yari yabonye ku bantu bitwa abagalatiya. Bari bafite uburyo bwo kuba mu mwuka neza, ariko isoza ryabo bakikanga bari mu mubiri. Aravuga ati ibyo aribyo byose abangaba baraburiye tu, nanjye gutangariza muri aya manywa ko hari umuntu wariye uburozi bumuhamisha ahantu. Abana bawe w'imfura atangiye yiga neza, ageze mwaka gatatu ubwenge buhinduka zero, uwa kabiri atangira atsinda, ageze mu mwaka wa kane atangira gusubira inyuma, uwa gatatu nawe atangira atsindwa, umwaka wa kabiri arivugurura, none ubu yasuye hasi. Iyo ukoze imibare usanga ubwonko bw'abana bawe bwose bwarabaye amazi. Nanjye mfite ikibazo muri iki gitondo. Iyo mibereho umuryango wawe unyuramo, harya urabona igishoboye gukontorwa n'amasakaramento gusa cyangwa twa dusengesho gusa usenga? Amasengesho usenga amezi atatu ntiyagira igihinduka, jya uyahindura. Abigishwa babaza Yesu bati, we have do the same as you. Twakoze nk'ibyo wakoze zo. We saw how you cast demon out. Twarebye uburyo wirukana abadayimoni, ariko araho twageze tubwira umuzimu ijye ukiri ngo attention, umuzimu araduseka. None mwami Yesu, ibyo biterwa n'iki? Ni gute umuntu wirukana umuzimu ahubwo nyanga umuzimu agenda akamuseka? Yesu araberwa ati, bavandimwe, bana banjye, ntumwa zanjye, basore banjye, rubyiruko rwanjye, hari icyo ntarasobanuye. Muri ubu buzima hari ibitavaho. In this life hari ibyo bita ibihanda, the giants, bidapfa gusunikwa. Goliyati yamaze imyaka n'imyaka yigaragambye imbere y'Abisirayeli, bafite abajenerali, bafite abakomando, bafite abantu barwana mu buryo bwose bushoboka. Umuntu umwe gusa waje agakura icyo gitutsi kuri Isirayeli ni uwitwa Dawidi. Nawe yaje afite imirwanire itandukanye, abona gushyira hasi igihanda cyari cyarabazonze. Israel yari igitutsi imyaka n'imyaka, ku buryo ikigabo buri gitondo cyabakubitaga breakfast y'ibitutsi. Muvandimwe unteze amatwi unyumva, uwo mwanzi wawe umaze iminsi agwagakishije, afite amasaha ntarengwa, afite itariki ntarengwa, afite umunsi ntarengwa, afite itariki atazarenza kiri ku buzima bwawe. Naje kugutangariza ko muri iki gitondo amasengesho turi bukorane ya nimugoroba yo mu kanya saa tanu saa munani arabayoera yo gusohora abantu mu buzima bamazemo imyaka. Ni gututinda muri ubwo buzima, niba butindamo budahinduriranye, which means bagukoreye igipangu kuri ubwo buzima, barahakugoteye. There is a fence, hari igipangu gigose ubuzima bwawe. Kandi igituma bakugoteye aho hantu ni uko bazi neza ko ubwo buzima bwawe nta cyabuhindura. Those kind of life, it can't make any change. Ikintu ubona satani atarwanya, ujye umenye neza ko nta mpinduka cyagukorera. Ariko ikintu ubona satani arwanya ku buzima bwawe, ujye umenya ngo icyo kiziritseho impinduka nakirwanya gikomeze, nagihagurukira gikomeze, nacyataka gikomeze, until you perform, kugeza urenze aho akagozi kari karasinge. Hari abantu benshi bibera mu kago nk'ak'ihene, bibera mu gapangu nk'ak'intama, bari mu ikarashi nk'iy'inka, badashobora kuva mu buzima barimo. Agahembwa ibihumbi mirongo itanu kugeza ageze muri pansiyo, agakora muri biro y'umuntu kugeza byajya buzuku, agakora ahantu muri biro runaka kugeza amezi imvi. Ndakubaza, uwakuboheye aho ninde? Uwakuzirikiye aho ninde? Amafaranga utabona ahagije atuma uhora ufata imyenda wasenze Imana ikagusohora hagati y'urwo rugo rukuboshye? None se k'imyenda ubwayo yangiza izina? None se k'imyenda ubwayo itera pressure? Ninde bakuboheye muri ako kago? Haracyari ibyiringiro. Umuyaga ushobora guhuta urasa, ushobora guhuta urutsi burasirazuba ukaguhuhira iyindi mbeho idasanzwe. Reka mvugane n'abo duteze amatwi, uwo ari we wese unyotewe, dufite amavuta y'amoko atandukanye, twasengera amazi wayakoresha, wayiyuhagira umukoresha wayakureba, ntazonge gushyira intambara ku mutwe. Twasengera igitambara cya mushwari
wakihanaguza icyangiro kiri mu maso yawe kikakurekura. Twasengera ubutaka wakandagiyeho waraze ubutaka bwawe ntiyongere kugira kapasite ku buzima bwawe. Twasengera kiriya kibanza ashize ku isoko kigahera ko kibona abakiriya, Imana ikagusohora muri cyo muri urwo ruzitane rw'imyenda ukongera gukora akazi udakorera abantu. Twasengera iyo modoka yawe itajya icyura amafaranga ahubwo igacyura imyenda. Twasengera ibiganza byawe bigasohorwaho rya jambo rivuga ngo icyo muzafata cyose nzagiha umugisha. Twasengera uruhanga rwawe rukambara igikundiro aho ugeze hose bikamera nka cyatsanditso cyo muri Zaburi ngo nuko bamurebyeho bavirwa n'umucyo. Twasengera intambwe zawe bigasohora cyatsanditso kivuga ngo nzabaha umugisha mu majya no mu maza. God can bless you from different corners. Imana agumugisha guturuka mu mpande nke zitandukanye. Hari abantu benshi mutigeze mwamburwa umugisha ariko umwanzi arwanya ibiganza byanyu cyo mufashe. Hari abantu benshi Satani atababuza kujya ku kazi ariko arabizi neza ko ntacyo muzacyura. Hari abantu benshi Satani adashobora gutuma mwangajwa kubera yuko azi neza ko mwatangira gukora muzazamura umuryango. Hari abantu benshi Satani atatuma diplome zanyu zemerwa kuko arabizi neza ko umunsi mwatangiye gukora muzahindura amateka y'iwanyu. Bene abo bantu bafungiwe aho hantu. Niba arafungiwe mu bushomeri ugafungirwa mu busirateri. Hari abantu bamwe Satani azi neza ko umunsi uzabona umugabo uzubakira mama wawe, uzubakira papa wawe, uzubakira tante wawe, uzubaka amatongo y'iwanyu. So akakuragira imyaka itanu kuva ubonye diguri ukaba utari wagera n'uyu munsi ukaba udashobora gufata ibihumbi ijana. Kandi cya gihe wiga wabonaga minivare muri university n'amafaranga menshi cyane ariko ukimara kuvayo bateye umwaka igipapuro cyawe, bateye umwaka udiguri yawe. Ndavugana n'umushomeri unteze amatwi, wabarize management, wabarize finance, wabarize ibintu bijyanye na agriculture, wabarize na ibintu bijyanye na education. Nabonye amavuta akora ibintu mu masegonda. Umuntu yaje afite diguri ariko azari umwarimu ababaye arambwa ati ukubona mbabaye uku nasubiye mu bwarimu n'igisuzuguro. Umuntu ufite diguri nkajya kwigisha muri primaire ndamubwira ni kuva dutangiranye amasengesho amateka yawe nyahaye ikindi cyerekezo. Baretse gukora ikizamini cyo muri banki abantu barenga igihumbi atsinda ari uwa kabiri. Namwatuye ijambo ndamubwira nti utangiye umwaka neza kuko utangiranye amasengesho y'iminsi ijana. Ntabwo uzakomeza kuba mwarimu ufite diguri, amateka yawe ndayahinduye. Mu byumweru bitatu yaramaze kuba kubita ikizamini, ubu tuvugana arakora muri banki azinduka yambaye itayi. Wowe hari ibintu utazi, hari ibintu wowe witiranya. Ntabwo twe twavuye mu bukanishi tuze gukora ubusa, ntabwo twavuye imirimo yo gushaka amafaranga tuze kucyatsa hano. We are serious in the business. Tuzi icyo gukora. Yari Imana kuyishaka turayishaka, yari ukurara amajoro turayarara, yari gusoma ibyanditswe turabisoma, yari kukubohora turakubohora. We are serious in this office. Niba hari cyakunaniye, hari abantu benshi nategekeye mbabwira ko amateka yabo ahindutse arahinduka. Hari abantu benshi nahesheza amahirwe mbabwira ko bihindutse birahinduka. Hari ingumba nyinshi navuze ko zibyaye. Uyu munsi bafite abana binjiye muri za segonderi. Hari abana benshi nahamagaye batari ku butaka, ndabahamagara binjiye mu nda za banyina. I can command your mountain to disappear. Isho kubwira uwo musozi wawe ukabura, warangiza nawe ukinjira mu rutonde rw'abanyamahirwe. Ikibazo ni kimwe gusa, wafunzwe n'amafilozofi, ufungwa no gupfuba. Buri gitoki cyapfubye iyo gitetse ngo ugitekure ntabwo cyemera kuko umuriro kiba cyawumvise kikavuga ati ubundi surankorera ibiki birenze ibyo bankoreye. Abantu benshi mwahuye n'abatekinisiye babi babakorera dosiye nabi. So n'uburyo bwo kubakosora, bamwe bavuga atukere kumushenye burundu kandi mushenye waba umurangije. No listen, docteur yagusuzumye nabi yukubitanye n'ufite imashini kureba agusuzuma bye kandi akakubwira ati dore indwara giriya ati nawe wayibonera. Buri hari abantu benshi bapfubye barokore, hari abantu benshi bangiza barokore bagatuma barokore bamera nk'amatiyo y'amazi yazibye ku buryo kuri rubine bafungura amazi bakumva ikintu cy'icyuka ngo bakajya muri basaba atari kose ewasa ko mutaduha amazi ewasa atari ko niba mutuye muri Kimironko amazi arahari ati mutuye akahe gahandi bakavuga bati dutuye hafi y'umurenge. Atawaruse ko ku murenge wanyu hari amazi abazatse kuko twebwe twabuze baza bagasanga mu matiyo azani wawe hari amatiyo yatobotse amazi ntiyasohokera aho uyareba ariko amatiyo yarasohotse amazi arigendera wasiguha amazi agaca ku ruhande. Bamwe mwirirwa mushaka Imana mwirushya ariko ibyo musaba bituranye namwe. Umugabo witwa Sawuli Imana itangiye kumuhamagara
yaramubwiye ngo shaka Ananiya azakubwira icyo gukora. Bivuga ngo icyo gukora cya Sauli cyari kibitswe na Ananiya Samuel. Ananiya ashobora kuba abitse amahirwe yawe, Ananiya ashobora kuba abitse umugisha wawe, kandi muturanye bakubitanye na Yesu ajya i Damasiko arambwira ati kugira ngo ukemurirwe akabazo k'ikibazo ufite ushake umupasta witwa Ananiya araza kugusengera uhumuke. Ikindi kiyongeyeho, araza kukubwira imigambi yanjye. Sauli akurikiza umurongo Imana yamuhaye, byasoje Sauli ahindutse intumwa Paulo. Paulo yakoze ibintu bikomeye, Apostle Paul yakoze ibintu bikomeye. Mwivuga butumwa mu mateka atangaje, intumwa Paulo yakoze amateka akomeye. Ariko ntabwo tubona Yesu amuha byose. Yesu aramubwira ngo jya kwa Ananiya arakubwira ibikurikira. Bivuga ngo hari amadosiye y'abantu abandi bantu babana nayo, hari ibisubizo by'abantu abandi bantu baturanye nabyo. Iyo utari wamenya umuryango wakurenganura, urakomeza ukicira inyuma y'igipangu. Ndagira ngo mvugane nawe duteze amatwi utwumva, Satani ntucikwe. Satani ntiyagira ukubuza, nushaka irukanka n'amaguru. Niba utuye gasikata wumva kimironko ari kure nati gihari, koramo kamucaka. N'ubundi ku munsi ejo bundi abantu barirukanse, abantu muri rukanka mukamara umujyi bakabaha ibikombe. Niba yirukanka bakaguha agakombe katagukiza malariya yo mu maraso, agakombe ukanyonga igari ku buryo bagukomera amashyi, niko bakaguha impano. Niko tutakwiruka ngo ujya gushaka umugisha utazima, niko tutakwiruka ngo ujya gushaka umugisha utagira. Koramo ka siporo ariko nawe kuri ibintu by'ubunebwe aho ngaho mu rugo. Wake up and move, tera intambwe ugende. Umugisha ntabwo usanga wicaye. Exercise yourself, do something, gira ikintu ujugunya ku butaka. Tera intambwe zawe. Ndiruka mu myaka yacu twajyaga n'amaguru tugitangira ibintu by'umuhamagaro, twavaga Kanombe ku kigo tukamuviga n'amaguru, tukaza gukora amasengesho y'ijoro hano kwa Rubangura mu mujyi hagati, tukajya turahaduhanura ngo mana uyu mujyi yego urawuzawutugabiza urabeshya, mana uyu mujyi tuzawukomereramo. Icyo twabaye cyo uyu munsi twacyatuye mu myaka 15-20 ishize, twagenzaga amaguru. Nta muntu wabona igihumbi mu mufuko wawe, nta wabona ijana, nta wabona senkani, tutagira habe namba. Ariko tuwokinga n'amaguru tugenda twatura ko bizakomera, tugenda twatura ko bizaba. Yesu twanga kumushyira hasi, tumuterura tumuteruye. Abantu benshi mwikora umusaraba mwashikaho uzamuka mukagabanya igiti. Listen my brother, ikintu cyose kizavamo umugisha wirinda kutagifasha hasi. Intambara zikizamo zirwande, umuyaga ukizamo hangana nabo, imishuheri irizamo hangana nabyo. Uyu munsi asa kuvugana nawe ayo mateka ubona adahinduka, umenye ko icyanditswe kigusohoreho kivuga ngo amushyiraho abasirikare 16-44 kugira ngo bamurinde. Buriya rero mushobora kuba murindiwe muri ubwo buzima. Kandi reka nkubwire, iyo banki uhembwamo amafaranga 200,000 ushobora kuba uharindiwe. Urahembwa 200,000, depense zawe n'ibihumbi 120. Ubwo se 80 urumva hari ahazakugeza, kandi murabyara abana bagomba kujya amashuri. I want to pray for you my brother, my sister, whatever you are. Nabonye Imana ikora ibintu bikomeye. Hari abatangire mu nzego zo hasi byona tubazamura kandi barazamuka. Icyo tuvuze Imana yagikora ko turabagara w'Imana. Ambasaderi w'igihugu aheka amabanga y'igihugu. Iyo umufashe ubufashe igihugu, iyo umufashe ubufashe intumwa intumwa y'igihugu. Iyo avuze ati ibintu ntimeze neza, ubwo biba bitameze neza. Ambasaderi aba ari ambasaderi, ababitse amabanga y'igihugu agenda bamuhaye amabanga, aba ashinzwe kuvugana igihugu. Ntabwo twaba twarahamagawe n'Imana ngo tuze kucyatsa nk'uko bamwe babivuga. Abo ntabwo babura n'igihe cya Yesu bari bahari. Yesu yari ahari bakamwita ngo ni umujura w'imbaho, abandi bakamwita ngo ni umusambanyi, abandi bakamwita ngo ni Belizebuli. Abo nta nubwo rwose batuma rwose tunabatekereza, kuko turabizi ko bagomba kuba bahari. Ni ngombwa nabo bahumeke bavuga ibibarimo. Ariko reka mvugane nawe, prizo urimo wafungiwemo ni iyihe? We can pray together. Twasengana. Niba ufite ikibazo cy'igikundiro itwaza icupa ry'amazi. Niba ufite ikibazo cy'isura idakundwa ihora ibengwa, tambukana amavuta yawe wisiga ndaza kuyasengera. Niba uri umugabo zana icupa ry'amazi risanzwe, zana inyange cyangwa niri whatever, ndasengana nawe. Imbaraga z'Imana zaza guca muri ayo mazi, uzayuhagira ishoza kukubwira. Ikisura kindi cy'igikoko kiri ku maso kiraza guhinduka. Hari umwana w'umukobwa usanga arameze ubuheri mu maso wagira ngo wajyanwe n'umurima w'amashaza. I'm going to talk to you. Ndaza kubwira utwo tuntu tuzimire utureba n'amaso yawe. Yeah, I have that power through Jesus Christ. Mfite imbaraga kunyura muri Yesu kubwira ubwo buheri n'izo nkovu. Hari abandi mugenda mwambara imibiri isukundi, umubiri ukagenda uhinduka nk'igikoko,
ukagenda ukomera nk'umunsi w'ikirenge. Turaza gusenga Imana yoroshye ubuzima. Hari abafite intambara kutuzi, hari abafite intambara mu ngo, hari abafite intambara muri business, harimo imiyaga, hari abafite ibihombo byabazengereje, hari abafite imyenda inuka, hari abafite abana bafite tubazo, hari abafite ya icyo ufite ubona giteza ku buzima bwawe. Come, I want to pray for you. Come today. Gwira satano zuzwe. Tuwaja kujiza samu nane bintu byasobanutse. Come my brother. Nsanga chime wango kumurenge. Nasenje abagabo n'abagore batagira umubare. Nasenje indazabu zarana imyaka n'imyaka zirasama. Nasenje ab'imyaka 19. Nasenje ab'imyaka 9. Nasenje ab'imyaka 7. Nasenje ab'itatu. Nasenje ab'umwe. Nasenje abafite imyaka senkani something. Bashaka inshako barazibona. What's your problem? Whatever you are, pick my call. Ndaguhamagaye mu mbaraga z'umwuka we. Aya manwa na manwa guhindura amateka yawe. Just try today. Test your life. Terinambwe itwe nko kugerageza. I'm going to help you, my brother. Don't worry. Duje ubwoba. Abagusenge ugasubizwa witwitiranya. Ntabwo tuvuga kimwe, uzanarebe. Ntabwo tunasa. N'insengero ntabwo zisa. N'amavuta ntabwo asa. Nibi n'imikoreshwezwe ntabwo isa. Umuntu umwe akamandiza urugamba bagatsindwa bahindura kamanda bakaza n'undi ufite tekinike zimurenze. Nimukajye musinzira. Umwe nagupfubya undi azagupfubura. Ya, uyu mwenda uzeho ibizinga utwara muri dry cleaner, imashini ka kubita ikizinga kikavamo. Ntabwo twarekera tubireba, ntabwo twaceceka. We have to speak about Jesus. Yes, arakora, wongera arakora. Niba wongera adakora, hihorere. Tujye mu mibyizi kusande ngwini watu. Iwacu Yesu arakora. Akana kakaja kabwira umugabo kati afande witwa Naman. I'm sorry to say, ndagusabye iwacaho nturuka harya mwankuye harya mwanyazi habaye Imana ikora kandi kukijyanye n'ibyo bibembo ufite. I'm sure Imana yacu izakubohora. Umujya amajyayo ajyayo ari general, ariko ahabwi ahawe itangazo nakaba nakaboye. Yes, babosi bamwe abakozi mukoresha muhemba 5-10 babarusha kumenya Imana, babarusha gusenga, babarusha kwerekwa. Ariko ubute bosi ukagura imodoka ya miliyoni 20 utazi gusenga. Can you imagine? Uziko bikoresha Jason ubute umuntu ukomeye utazi gutinda imbere Imana by'ibizi minota 30. Ubwo se ukomeye hehe? Ubute umuntu w'umunyamafaranga utazi gutekinika n'utegeka ibirere. Nongeye kugukangura mu mbaraga z'umwuka wera. Imana ivugana n'ubuzima bwawe. Imana ivugana n'ibitekerezo byawe. You have to be changed. Washaka kwacha transformation mu buzima bwawe. I can talk to you and pray for you. I'm telling you. Ndagusengera nibyanga ndakuvugisha. Ya. Ubundi witeka ari hashitwa. Ubundi witeka ari hashitwa. Ubundi witeka ari hashitwa. Ubundi witeka